Nk'uko bisanzwe nitwa Amy Jackson Impano, nkaba ngiye kubagezaho inkuru nabateguriye uyu munsi. Hari umusore ababyeyi be bari barambiwe cyane, bahoraga bamutonganya buri gitondo, umunsi ku wundi bakamutonganyiriza kudashyira ibintu ku murongo. Buri gitondo uko yabyukaga bamutonganyiriza kutazimya itara ryo mu cyumba cye. Uyu musore bahoraga bamusaba kujya gushaka akazi kugira ngo abavire mu rugo kuko yari amaze kumurambirwa. Uyu musore umunsi umwe arambiwe incyuro z'ababyeyi be, yazindutse mu gitondo agiye gushaka akazi. Ageze aho yagomba gushaka akazi, akazi barakamuhaye, ariko bamusaba kuza gukora ikizamini cy'akazi. Namwe murabizi ko ujya kwaka akazi wagahabwa ariko ukaza gukora ikizamini cy'akazi, icyo nakwita interview. Uyu musore bamusabye ko azaza nyuma y'iminsi 3 gukora ikizamini cy'akazi. Iminsi 3 ishize umusore yarazindutse aza gushaka akazi, ari nako yasengaga cyane asaba Imana ngo ahabwe akazi kuko yarambiwe incyuro z'ababyeyi be. Uyu musore ageze agomba gushaka akazi, yahasanze abandi bagomba gukorana ikizamini cy'akazi bategereje iminota 15 ahageze. Boss wabo yarinjiye, arangije abajyana mu cyumba, umuboss wabo arisohokera arigendera. Umusore akimara kugera mu cyumba yasanze itara riri kwaka, ariko yibuka ko ababyeyi baramutonganyiriza kuzimya itara ryo mu cyumba cye. Rya tara rijimije, yongeye kureba hirya ku ruhande ahasanga intebe zidateye neza, inyinshi muri zo zari ziteye neza ariko inkeya nazo zidateye neza, za ntebe azishyira ku murongo azitera neza. Akebutse ku rundi ruhande yahabonye robine nayo iri kujojoba amazi adafunze neza, ya robine ayifunga neza. Nyuma y'iminota mike cyane boss wabo yarinjiye, arangije arababwira ngo ikizamini cy'akazi kirarangiye, bose baratungurwa. Arangije boss we arababwira ngo hano mu cyumba twasize itara rijimije kugira ngo turebe ko hari umuntu uri buze kwibwiriza akarizimya. Twasize duteye intebe nabi kugira ngo tuze kureba ko hari umuntu uri buze kwibwiriza akazitera neza. Twasize dufunze robine nabi kugira ngo turebe ko byibura hari umuntu uri buze kwibwiriza akaza gufunga iriya robine. Murebe hariya hejuru hari harimo kamera, twese twabarebaga. Uyu musore rero yatsinze kuzimya itara rifite amanota 20, gutera intebe amanota 20 no gufunga robine amanota 20. Yari amanota 60. Uyu musore niwe utsinze kuko twashakaga umuntu byibura uzi gushyira ibintu ku murongo neza. Bose baratungurwa. Umusore yaratashye maze ahobera ababyeyi be kuko byibura impanuro bamuhaga zamufashije gutsinda akazi. Yari yishimye cyane. Ariko se mwebwe ni gute cyangwa se ubuzima mwamubayemo ababyeyi? Reka mubwire wowe nshuti cyangwa se wowe mukobwa uri kunyumva cyangwa se umusore uri kunyumva, nawe mwana muto urimo kunyumva, byibura ntuzajye winubira impanuro ababyeyi bawe baguha kuko hari aho zizakugeza ejo hazaza hawe, hari ubwo zizaguhesha ikintu gikomeye cyane, zizaguhesha akazi cyangwa zigatuma utera intambwe ikomeye cyane kubera impanuro ababyeyi bawe baguhaye. Nawe mubyeyi uri kunyumva, wowe mukecuru cyangwa se umusaza, wowe papa cyangwa se umumama uri kunyumva muri aka kanya, ntuzigere winubira kugira inama umwana wawe nubona atari no kuzumva. Uzicecekere, uziturize kuko nizitamugirira n'akamaro byibura azazigira umwuzukuru wawe. Ngaho rero mukomeze kunyumva kandi mukomeze no kuntega amatwi, ngaho ukanda like niba wakunze iyi nkuru, ubundi yisharinge n'abandi, wibuke no gutera comment ubundi dukomeze. Yewe wahita naho ndi kugezaho nitwa Amy Jackson Impano. Shalom, ndabakunda. Nk'uko bisanzwe nitwa Amy Jackson Impano.